Ikipe y'igihugu ya Guinea ikina na nabanze tubihereho dushimire na Zimbabwe ni matche ni ku mugoroba ni matche yavuga ku butaka bw'u Rwanda navuga ko ikintu cyavugaga cyane mu magambo y'abantu bavugaga cyangwa se bibandikaga ijambo mu kansanga Salima ryagarutsweho cyane ariko cyashimishije nuko kwisi hose ari inkuru yabanje kwandikwa cyane ahubwo mu bigo by'abaturanye bigasa nkaho bikonje cyatunguranye ese ariko nshimira umunyamakuru mu banyamakuru bakomeye Tanzania banakurikirwa cyane Shafi Dauda niwe wenyine ireba bari abanyamakuru bose bazwi Shafi Dauda akurikirwa na miliyoni enye zirengana magana Shafi Dauda narebye miradi yawe akurikirwa na miliyoni icumi kuri Instagram ye n'ibihumbi 700 mbona ariko akurahe akunda gushyira ibintu bya showbiz showbiz we cyane ko nibyo biganira akora kuri Radio Clouds FM ariko nakunze Shafi Dauda rwose yavuze ati uyu niwe mugore wa mbere usifuye kani Mukansanga Salima umusifuzi wo mu Rwanda abakomanseho hari uwo nabonye wanditse ku Rwanda ati si nk'abacu birirwa barya ruswa batazava mu ntara kubera umujinya mwinshi yari afite ngo si nk'abasifuzi bacu ngo birirwa barya ruswa ngo ntabwo bazarenga mu ntara ngo kuri shano tubibagenda badondosha amafoto ye ya Muranze muri match yo ku mugoroba Mukansanga rero yasifuye match ya Guinea n'ikipe y'igihugu ya Zimbabwe ariko Kazungu mu minsi yashize Radio 10 na TV 10 baramuganirije ariko araho yageze agaruka kuri cya kintu cy'urucantege atangira kariyeri yatangira kariyeri bamubwira bati wowe nashimye cyane asume utamusuhuza hari wakoraga hano ukoranye nawe ikiganiro mu cyangwa hari icyo yakoranye na Rigoga cyafashwe amashuro na CPI navuze asume tanashaka kuvuga Rusi Rigoga ho Rigoga Rusi Rusi mushimire cyane wakoraga hano mu myaka ibiri ishize burya nibyo bavuga ngo hari ibintu bidasaza oya ni nabyo biganiro biba bikeneye by'ubwenge si ukuvuga gusa ngo mfite umutumirwa se ikintu hari bwigisha abantu ni igiki mfite umutumirwa abantu se bakeneye kumwumva ariko urabona ko icyo gihe yari yatoranyijwe kuzasifura igikombe cy'isi cyabatanyije cy'abagore abakobwa batarengeje imyaka 23 aravuga ati byantunguye nk'uko byamutunguye ariko wakomereza agaruka kuri aho kanumva ngo yaciwe intege bishoboka wenda reka muzabishobora uri umukobwa abagabo nibo basifura ese reka twumve kuri ako kantu yagarutse avuga ati rwose naciwe intege mu buryo numvaga rwose nanabireka atari ko nkomeza kwihangana tugomba kumuha icyubahiro kuko ahagarara igihugu abantu batabona wenda ngo ageze hariya ari mu butumwa bumve ngo ni ibintu byoroshye atavunikiye mu nzira nyuze mu musaraba inzira nyuze mu musaraba reka tumwumve rero twumve uburyo yaciwe intege ariko akaba ageze ku nzozi hari muri iki kiganiro haragira akavuga ngo nibwo ko ari umunyarusizi ntabwo ari uw'ikigali si umwana w'igikondo oya si umwana wa Kicukiro oya Rusizi mbari mbari ku mupaka wa Kongo reka twumve rero Salima aho yavugaga ati rwose hari aho byageze abantu banca intege mu buryo bukomeye reka tumwumve passion kuko mfite umwanya nta mwanya mfite nabyo nakora ariko mu bindi bihugu aho utakugeza kubera ko aha muri Afrika turacyabifata nk'aho ari passion kuko mfite umwanya nta mwanya mfite nabyo nakora ariko mu bindi bihugu utunze abantu benshi cyane kandi nanjye ni umbeshejeho ahangeze yego wagufasha mu buzima ukawukora ufite intego ufite aho gukura ukagira aho kugeza yego ugeze kuvuga ko byageze igihe wumva ucitse intege nizihe nzitizi umaze guhurira muri uyu mwuga ku buryo hari igihe cyose ukavuga uti ubashaka yarambika hasi nkakurikirana ibyo nigihe yego hari nk'ubu tutagira competition nyinshi abadamu muri Afrika ni ikintu kitugora cyane kuko plus dakora match nyinshi plus na experience nyinshi ugira plus no moyen de vie kubera ko izo match dukora nizo tubonamo moyen zidufasha kubaho mu buzima busanzwe iyo udakora izo match ntabyo umenya kandi kindi baravuga ngo akanyoni katagurutse nikamenya iyo bweze iyo uguma mu gihugu ukora match zo mu gihugu ntumenya hanze ukuntu bimeze so icyo nacyo ni ikibazo please dafite match nyinshi tutagira competition nyinshi muri competition nibwo uhura n'abasifuzi bari ku rwego rwo hejuru ukikompara ukavuga ati nanjye ndi hano bandushikire kankore mbone iki ngiki so iyo ni ibiri mu bintu byanteraga kumva ncitse intege ikindi ni abantu bari hafi yanjye bamwe na bamwe habamo abantu bagufasha kugera ku ndoto zawe n'abandi bagufasha kutagera ku ndoto zawe bakagusenya
arimo abantu bambwiraga ko ibyo byose nta uzagera niki kandi koko nakucara nabona amazi cy'umweru nta mafaranga ndakoraho ntaki ndi gukora imyitozo niki naye nkacika intege ariko bintu byose rero bifite icyerekezo malgré ubuzima bundi bugenda usanga mu nzira nta utagera Salma mu gikombe cy'isi cy'abatarengeje imyaka 17 ni wamwumvishe kazu Vuga ati rwose naciwe intege mu buryo bukomeye ndakora ibintu ntakora nta cyerekezo cyo kwangunda gukora amafaranga kandi ku mafaranga nibwo buzima nyine butera imbere mbega yabonaga kamona ko nta cyerekezo ariko n'abantu batwumva wikwemera baguca intege kucyumva baguca intege kucyo utumva hana barakora usanga rwose bara citsi intege n'ijwi ry'Imana atakiryumva kubona yarihebye yarihebye kandi afite amasezerano no umuntu uvuga wavuganye n'Imana inshirire nzimwe abamwe bakabura n'ubwenge kurusha akayoboka y'abapfumu umuntu wumvishije ijwi ry'Imana akajya kumva iryo abapfumu wayobye ariko wicika intege kucyo ucika intege banza ugire ku harya mu kinyarwanda bavuga ngo ibyiza biri imbere nibyiza biri imbere niba utanakije utari umurokore unanirwe no kuvuga ngo ibyiza biri imbere wishyiremo ukajya ubwo butumwa bugere ku bantu baba bihebye bamwe batekereza kwiyahura ibintu bicire bigayitse cyane ariko sani arakubwira ngo niyo mpamvu navuze Saddam nti tubanze tumenye ngo niyo hantu kure uvuye Kigali aho akomoka cyane Rusizi umwana w'i Rusizi ikindi yize ubuforomo ni umuganga nubwo ari umusifuzi afite umwuga nubwo ngo nava mu busifuzi azasubira ku mwuga we buri niyo kiza cyabyo ariko icyanshimishije ariyo navuze ngo abantu bareke kurangazwa no kuvuga ngo yatakaje ikarita ngo barayimuha nyuma karita zara batazi urumva niburayi zirata ibyo nibyo n'abasifuzi b'iburayi bagiye bazita kenshi sinzi nigeze gutiye umutuku ivamo mbere Paul Gascoigne ukunda kugira urwenya umukinnyi w'ubwongereza yigeze kuyicomora umusifuzi arayimwiba ariyo namuturuka imbere arayimwereka induru ziravuga haja Paul Gascoigne si wa musinzi gaza ye wa musinzi yarayimwibye urumva ntiyayimenye mu mfuka y'inyuma araza arayimwereka Porogasko ni yabaga yasinze. Ubu rero gutikarita birashoboka. Umusifuzi yiruka nkari giya yita. Cyangwa uzareba n'igiye ikora akabanza ikagwa akabana kwitoragura. Abantu bareke kurangarira kuba mu mukansango yataye ikarita. Gutikarita. Ibintu yakoze nta kosa nta kosa. Ariko ibyo yakoze kuba niho tenyura Rwanda bamugani. Kera bango mu Tanzania nyerere niho tenyura Rwanda rwa Kagame. Umusifuzi wa mbere umu Bienvenue je ni dukora kuba ko ari umugore ko ari kicuro nyine cyabagore ariko ni umukobwa utarashaka. Ariko ntibatandukanye kuba ngo umugore cyangwa umukobwa umusifuzi wa mbere usifuye kandi w'igitsinagore ni umunyarwanda kazi mu myaka 63 yaba bihugu muri Afrika bihari Misiri ku ni komeye championnat yabo Maroc Tunisia Algeria Afrika y'epfo mu nyibutsa ibindi bihugu bikomeye muri Afrika ba nta musifuzi bagira ukomeye ku rwego rwa sifura kandi ariko uwa mbere usifuye kandi ni umunyarwanda kazi bizandikwa paka ikishimisha kurushaho biramutegura kuzajya Qatar 2024 kandi najya Qatar yose ifi igikombe kise kaba kabaye usubirayo ku myaka yafite azasifura 2026 gaza afite 37 2030 azafite 41 azasifura mpaka azasifura 2034 azaba afite imyaka 45 basezera kuri 45 ariko niyo yasifura ibikombe by'isi bitatu iki cya Qatar cyo nyine navayo azabona amafaranga mu bakira ubuzima bwe cyane nasubira muri Amerika ya ruguru 2026 arushaho kubona amafaranga 2030 niyo yasoreza aho ngaho ibikombe by'isi bitatu azabona amafaranga menshi cyane hari n'igikombe cy'isi rwa 2023 mu bagore muzi ko ari gushaka qualification nawe cyo zakidondosha icyo ni ukuri kubaza ibyo ngibyo ngo 17 ngo 20 ngo iki ngiye ndavuga iki rurangiza hatari iyo uri muri rurangiza si urubabura muri ibyo ngibyo ibyo ni ibyo ni urucabana ndavuga ngo rero nasubira muri Amerika ya ruguru 2026 arushaho kubona amafaranga 2030 niyo yasoreza aho bigenze bitera Salima rero twavugaga ko ari mu butumwa bw'akazi ahagarariye igihugu dukeneye abantu bahagarariye igihugu gutya batuma u Rwanda ruvugwa ntabwo dukeneye abantu ari byo nakubwiraga mu kanya nashimiraga Rusi Rigoga no kugira ubunifu kumenya ngo ukwiriye kubaza nde mu gihe ki kuko iyi interview imaze imyaka ariko ntizasaza ya 2019 mu kwa gatandatu ariko turacyayikoresha
ukwiriye gutumira nde tavita zasazaho rikenewe nani yo tuvuga ngo dukeneye niyo mpamvu abantu babibona nti kora kugira abatumirwa turatumira nde kubera iki si umuhango gusa tuzana umutumirwa tuzana umutumirwa kuko Foste akora hanga Max akora hanga so umutumirwa turavuga abantu bo hanze iyo tuvuze ngo twamutumiye ni ikintu kidasanzwe niyo hantu uvuga ngo n'imyaka izashira tuzavuga ngo eh twari dufite perezida wa Rayon Sports hano yavuze ibi n'ibi mu myaka inishize kuko biba bihari bibitse kandi bigahora na gaciro ariko si ugutumira gusa wapfa kuzana kanaka wapfa kuzana kanaka niba ushaka kuba ngo ufite umutumirwa ninde kubera iki azafasha iki abantu ese abantu bazamukurikira Salima rero ibyo 2019 ntiyari azi ko azasifura kani oya ntabwo yari abizi abo umusifuzi wo hagati usifura kani isi yose yica yireba abagore cyangwa se n'abakobwa b'abasifuzi hirya no hino ku isi bari barisuzuguye bavuga ati eh kumwe birashoboka nubwo ndiwe ku mugabane w'amajyepfo wa Amerika y'amajyepfo ariko si uyu mugore wo muri Afurika ukomoka mu Rwanda niba bishobora gusifura agasifura neza nta kosa byamwisobye cyane siba bwigatsinda gine iyirusha ku mugaragaro nta kosa by'umusifuzi buri hari abakobwa benshi bafashe n'abakina umupira w'amaguru bavuze bari bari ibyo bavuga buri ya kansanga Salim yafashije benshi ku isi bavuga ati birashoboka gukina umupira nkazaba umukinnyi ukomeye cyane niba uyu mukobwa ashobora gusifura agasifura nta kosa bura n'abagiye gukurikirana amateka ni benshi eh cyane bagiye gusakinga gukurikirana uyu ni muntu ki bamenye ko mu buzima bwe busanzwe yize ubuganga buriya bagiye kumukurikirana hirya no hino ku isi n'umuforomo cyane ubwo rero tugomba kubivugaho tukabiha umwanya kandi ntitugeze tubona umwanya wo kubivugaho cyane hano kubera ko priority yaba n'amakuru yo mu Rwanda kandi abantu barabizi ko hari umurongo twihaye tunawushoboye ni nacyo abantu badukundira barabitwereka rwose ko badukurikirana ariko impamvu ishuri ebyiri ari ejo ari uyu munsi n'igihe kindi mukansanga Salim azavuga ngo ari busifure match muzajya mumubona kuri thumbnail yacu ariho cyane iryo turakimuhera icyubahiro cy'igihugu tumuri inyuma turamushyigikiye ntacika intege rwose nawe ubwo aho ari niba natwumva cyangwa abandi batwumva bamubwira bati ntukangwe no kuvuga ngo ikarita yaratakaye oya ikarita se ziratakara komereza aho ngaho usifure ngo na FIFA yise yanga abantu bashyira ku mbuga nkoranyambaga FIFA yabigize ibyabo iriya video ntabwo yemeye kwishyura kwishyiraho ugaragaza ko yataye ikarita barahita bayi FIFA ntishaka kubona icyo kintu cyane ko babazi ko iby'abasifuzi bishobora guteza ikindi kibazo cyane bigatuma basifura nabi bigatuma bigaba byateza ikindi kibazo niyo mpamvu oya biriya bibaho FIFA itabyemera ibintu byamubayeho birasanzwe nta no mu Bwongereza barazita ubwo se ko hari n'umusifuzi utanga ikarita yibeshye bigeze kwa ku match Arsenal na ikinaga nande akamu mutukare kumumuhondo mutukare kumumuhondo ahubwo yayihaye ruje utariwe eh utariwe eh batu oya wakoze ikosa nuriya iyo ni bisanzwe ubwo rero rwose tukuri inyuma watumye igihugu cyacu kivugwa ku isi ejo ba umunyarwandakazi umunyarwandakazi uri busifura igikombe cy'isi umunyarwandakazi igikombe cya Afurika igikombe cya Afurika uri busifura igikombe cya Afurika wowe najye no mukisa gasifura ari hagati bazaje bavuga ati ni twamenyereye twagize mu kisi ya Bega bigitambara ku Rwanda tugira Kabanda Feresiani w'igitambaro ku ruhande nubwo ngo rero nitugira Salima mu kisi nabwo azavuga kurusha uko yavuzwe ejo kuko ni umudamu uzaba usifuye hagati match y'igikombe niyo yaba ari match yoroshye rwose hari za match mu gikombe cy'isi ubona ko zoroshye ariko rero umusifuzi wo hagati ni amateka n'andi mateka rwose u Rwanda ruzaba rwiyongereye dukeneye abantu baduhagararira kuriya hanze uvuga ati uyu ni umunyarwanda uyu ni umunyarwandakazi uyu ni umunyarwanda uyu ni umunyarwandakazi cyane nibo bantu dukeneye ariko tunashimira anatabikomejeho mu gitondo Gasingwa Michel niwe wanze ayo magambo yo kumupfobya amwibandaho kuvuga ati ukeneye imyitozo ukeneye kuza mu rwego rwawe ukeneye kuza mu rwego rwawe yanga kuguma muri iki kintu ngo oya ngo ni baru ngo ni bakanaka ariyo mpamvu uyu munsi tuvuga tuti se ko atarasifura pe na Rayon Sports ngo ntiyayishobora none se ntiyayishobora mu magambo cyangwa akeneye kuyihabwa tukareba ko yamunaniye
Harivuze ubushize. Urumva Saddam? Ushize naravuze nti bamuhaye derby. Eh twabwe turi muri ya ishobora. Abantu barantuka baranyandagaza ariko do. None se ishobora. Nasa match ape na iruti ya Guinea na Zimbabwe. Nta namahuri. Surumva igitutu kiba kiri hari. Eh. Ariko ngurabonere gambwe ibikomeye ngo nti ya ishobora. Kurusha Guinea na Zimbabwe. Urumva ugahora na baru batwagira umugiza w'uru basamweri bikunda abande. Ahubwo dore icyo abashinzwe abasifuzi komisiyo abasifuzi ikintu ugomba kumenya bagomba kujya mu matches zikomeye kuko yavuze ngo matches zikomeye ziguha rythme yo kuba yasifura neza ubwo bavuga na Rusi eh yavuga ati iyo usifura matches zikomeye ziguha rythme yo kuzamura matches mu rwego rwawe ibintu byo kuzajya bamupanga kuri gicumbi za etoile d'Est na za Gorilla oya agomba kujya sifurizi matches z'amakipe zikomeye zimaka izikipe esheshatu cyangwa ni weekend reka dufite urugero dufite match eshanu zikomeye reka urugero turabisubiraho mu kanya APR Gorilla i Kigali Rayon Etincelle Rayon Rubavu cyane Etoile d'Est Kiyovu Ngoma Nyamata Bugesera Ice Kigali match enye zikomeye uyu munsi ejo Police Rutsiro match ya gatanu izo ni match agomba kubona mimo kubona mwe muri izo ibwe muri izo Nono akazaba zazindu guhura kwazo rero. Zahu Ice Kigali, Ice Kigali Police. Aperi mukura izo nazo nuno. Nao sari magomba kubari. Ibintu byo kumujyana. Yona magomba kubazenguruka. Yo kumugira umusifuzi wa kane. Mukure muri izo kipe za Gicumbi Gasogi. Izo kipe za Bugesera Bugese. Izo ntoya oya. Ahantu ageze nagaro gusifura ubu match. Ushobora kukafita dukoje Jason. Musifuzi asifure match zikomeye iwabo. Aga sifura kandi ntihagire ikosa rigaragara. Twebwe turi muri ya code gusa nkabo bamucaga intege yagitangira ari mutoya.